Kindi umuntu twabyaranye ni Vumiriya, ariko kumsha kuntesha umutwe ko barinda kunsaza. Yo, urabise noneho. Ese ko tubona Hunter none afite ibitekerezo byinshi, ko tubona Hunter noneho ashaka kuba yashyira ukuri hanze, ariko tukaba turi kubona ko hari imbogamizi arimo kuba yahura nazo muri kino kibazo, uratekereza irazi kuba yakora iki? Ese Hunter muri aka kanya wamugira inama y'ikintu yakora kugira ngo yisange bino bibazo byose arimo yabivuyemo? Hunter nihe nama wamugira kugira ngo yisange ino situation arimo muri aka kanya yayivuyemo? Guys, ndagira ngo batanga ibitekerezo bambwira. Ese kuba yavugisha ukuri kino gihe nibyo byiza, cyangwa se kuba yategereza ukuri akazaba yagushira hanze nibyo byiza? Ese ukuri agushize hanze muri kino gihe urabona bitateza ikibazo gikomeye cyane? Guys, wowe ukurikirana filime yacu My Daughter umunsi ku munsi, muhaye ikaze. Turagusaba kugira ngo niba wageze hano kuri iyi channel ube wadutera inkunga kuba wakanda kuri buto ya subscribe, ubundi tujyane mu biganiro byose bya filime yacu My Daughter. Turagusaba kugira ngo watanga ibitekerezo, watubwira nawe ukuntu uri kwiyumva kuri filime yacu My Daughter. Murabizi ko ubu ngubu tuvugana Nkuranga akomeje kuba yagira ikibazo gikomeye cyane, kubera ko yamaze kuba yabona ko ibintu byakinisha ahubwo bikomeza kuba byaba ikibazo gikomeye cyane, kubera ko azi neza ko Isabella azafungwa agahera muri gereza. Twamaze kuba twabona ko agenda amuhemukira gake gake, ariko ntabwo tuzi uburyo Isabella yagize Imana akaba yarekurwa akava hano hantu ari, uburyo Isabella yakorera Nkuranga ahantu yazihisha. Twese turabizi ko Nkuranga agenda ahemuka, kandi muri uko guhemuka agenda ahemuka noneho atagiye kure, ahubwo arebye inshuti magara ya Isabella. Ese ubona Misheri na Nkuranga bazakira gute kino kibazo bakomeje kuba bateza mu muryango? Ubona Misheri ndetse na Isabella iyi situation bakomeje kuba bacisha muri uyu muryango bazayivamo gute? Turabizi ko byanga byakunda ibi bintu barimo kuba bakora bazabyishyurira, kandi turabizi ko byanga byakunda ibibazo byose bari gutera umunsi umwe nabo bizabagaruka. Ese ubona umuntu witwa Isabella amenyesha ukuri, akamenya ibintu byo Misheri yirirwa akora, akamenya n'ibintu byo Nkuranga yirirwa akora, yabyakira gute? Ese Hunter uratekereza we kuba bakomeje kuba bamushyiraho igitutu cyo kuba ryabana n'umukobwa bashaka kuba bamushingira adakurikije ibyo we yitekerereje, urabona we bizagendutse? Hunter akomeje kuba yababera ibamba kubera ko adashaka kuba yakontororwa na buri muntu wese ushaka kuba wamwinjira mu buzima ngo yumve ko buri kimwe cyose batekereje yahita agikora ako kanya. Hunter akomeje kuba yanga agasuzuguro bakomeje kuba bamushyiraho, kubera ko ni umuntu mukuru wagombye kuba yihitiramo nawe ikintu kimubereye. Nawe ni umuntu mukuru wagombye kuba yihitiramo ikintu ari kubona cyiza, apana kuba yahitirwamo kandi ari umuntu mukuru cyane. Ese ubona Hunter umunsi yavuze noneho umuntu bafitanye umwana, umunsi yavuze umuntu babyaranye, bakamenya bose ko ari Vumiriya, bakamenya ko uyu mwana birirwa birukaho umunsi ku munsi, bakamenya ko uyu mwana Nkuranga yirirwa yiyitirira uwe, bakamenya ko ari uwa Hunter, utekereza ko bazabyakira ute? Hunter n'ubundi turi kubona ko ari kujya mu byago akibijyamo. Turabizi ko n'ubundi namara kuba yagaragaza ko uyu mwana wa Vumiriya ari uwe, byanga byakunda turabizi ko bizatera ikibazo gikomeye cyane. Turabizi ko nawe bizamugiraho ingaruka ikomeye cyane, ku buryo atazongera kuba yavugana n'ababyeyi be. Ese utekereza ko iyi situation yakomeza kuba yinjiramo, ibibazo byose akomeje kuba yinjiramo azabisohokamo gute? Ese Hunter bamugiriye inama ikintu yakora muri aka kanya? Ubona Hunter muri aka kanya ari ikihe kintu yakora kugira ngo azisange ibintu bibazo byose yabiciyemo kigabo, nta n'icyamuhungabanyije kirimo? Ese ubona bizamukundira? Ubona Hunter ibibazo byose ukomeje kuba yacamo bizamukundira kugira ngo abicemo nta n'ikibazo na kimwe bimuteye? Guys, wowe ukurikirana filime yacu My Daughter umunsi ku munsi, nawe uba wifuza kuba wagira uruhare kuri filime yacu My Daughter, nawe wifuza kuba. Wabona ikintu kizava muri bino bintu byo kuba Hunter azaba yavugisha ukuri. Turagusaba kugira ngo nimba wisanze hano kuri iyi channel akaribwo bwa mbere aho wisanze, cyangwa se tukaba dukomeza tujyana mu biganiro bya filime yacu My Daughter, ukaba urimo kubona utarakanda kuri buto ya subscribe, turagusaba kugira ngo ube wikanda kugira ngo tujyane mu biganiro bya filime yacu My Daughter. Kandi turagusaba kugira ngo batange ibitekerezo, batubwire nawe kuri uri kwimva ku filime yacu My Daughter. Murabizi ko ngubu ahantu tugeze usabwa kuba utayicikwa, kuko ntabwo tuzi uburyo Hunter na Vumiriya urugo rwabo uko ruzagenda. Turabizi ko Vumiriya bamwanga urunuka muri runo rugo rwabo rwose. Turabizi ko Vumiriya urwango bamufitiye atari urw'inaha. Ese utekereza ko azakomeza guhatiriza uyu muryango ukazagera ukamwumva, mu gihe bamenyeje noneho ukuri, bakamenya ko uyu mwuzukuru ari uwabo, ndetse uyu mwana wa Vumiriya ari uwa Hunter? Guys, rero n'abatindi kongera duhure kuri episode ikurikira filime yacu My Daughter. Ndabakunda cyane, muri abantu b'agaciro hano kuri iyi channel. Ngiye mwumva kuri mikoro nitwa Nonsenga Venke. Ciao ciao.